Mwaramutse mwari. Waramutse sha Jori. Ariko ubundi ndakubwiye ko inyoni yicarana n'ingurube. Sawa, ubwo ndi inyoni, reka nigurukire. Niko sha Jori, ushatse kuvuga ko ndi ingurube? Bete nzakwereka sha mu kizami. Uzanyereka mu kizami? Birakureba. Birandeba, sawa, nzakwiyereka uwo ndiwe. Banyeshuri rero, ngiye guhemba umunyeshuri uri busubize kino kibazo. Nditeguye. Ngaho mbwira sha Jori, uramutse ubonye igikapu kirimo amafaranga ukabona n'igikapu cyuzuye ubwenge, watoye ikihe? Hehehehe hehehehe. Mwari, ave winsetsa noneho. Ngaho mbwira se sha Jori, mbwira, wowe watora ikihe gikapu muri ibyo byose? Igikapu cyuzuye ubwenge n'igikapu cy'amafaranga, mbwira wowe icyo watora. Birumvikana rwose, njye natora igikapu cyuzuye amafaranga. Ariko si koko Joriji, wabaye ute? Ubu nari nzi ko watora nk'igikapu cyuzuye ubwenge, none ngo watora icyuzuye amafaranga. Ega nyine buriya umuntu atora icyo adafite mwari. Impamvu natora igikapu cyuzuye amafaranga ni uko nta mafaranga mfite. Nayo mpamvu watora igikapu cyuzuye ubwenge ni uko nta bwenge ufite. Jori, uzi n'ikindi? Nsohokera none ahangaha mu ishuri kandi ntuzanagarigarukemo. Sohoka vuba vuba. Ah, ariko tica nawe, mvira mu ishuri si mvira mu Rwanda. Ndagiye. Ndagiye gusa umenye ko Imana ikomeye. Na Satani agira imbaraga ariko. Amba. Erega buri wese ashyigikira se umubyara, nta kuntu utashyigikira Satani ariko. Ese papa, ubundi ikinyabwoya kiraribwa? Ariko se sha Jori, sinakwemye kuzajya uhora umbaza ibyo bibazo by'ubugoryi. Ariko se Jori, kuki ukunda guhora ubaza icyo kibazo? Nshaka kumenya impamvu kandi urava hari uko uyimbwiye. Erega mama, impamvu nta yindi ni uko kare nigeze kubona ikinyabwoya mu gatuza ka papa, none nkaba mbona cyagiye. Nari nzi ko bakiriye rero. Ah, Jori, rekera aho ngaho, ibyo ngibyo byo byihorera, ahubwo senga turye tujye kuryama, ejo ufite n'amasomo. Uryame karumye ubone uburyo uzinduka. Mana, ndagushimye, ndaguhimbaje, tugushimiye kubw'abashyitsi waduhaye. Mana, ni ukuri nubagenderere, uzabaturinde kugaruka hano Mana, kuko baje baturira ibiryo byose barabimara. Mana, nkweretse na bariya bagabo badafite aho kuba bacunga papa amaze kujya ku kazi, bakaza bakaryama mu gitanda cya mama, nabo baha aho kuba. Nsenge na bariya bagore baba muri mashini ya papa Mana, batagira imyenda bambara, baba bambaye ubusa muri mashini ya papa. Mana, nabo bahe imyenda bajye bambara. Amen. Ariko se Mana yanjye, noneho ibi ni ibiki Joriji asenze? Niko Jori, ibyo ni ibiki usenze uvuga? Erega papa, ibyo mvuze ni ukuri, byose ni ukuri. Dore iyo maze kugenda hano haza abagabo bakajya mu buriri bwa mama bakirirwamo. Ndasenze rero kugira ngo Imana ibahe uburiri bwabo. Kandi nawe bariya bagore mbona muri mashini yawe batambaye, ni ukuri Imana izabahe imyenda bajye bambara. Nsengeye n'umwana w'umuturanyi waraye afashe murumuna wanjye amukuramo imyenda, barangije mbona batangiye gukirana, nawe Imana imubabarire.